Hi, we love you, our friends. This is HLRS TV. Tugiye kubagezaho videwo igaragaza kwambara impeta ku ntoki zombi, icyo bigiye bisobanuye, ndetse no kuri buri rutoki icyo bivuze. Njyewe ugiye kubibagezaho niba Mungu Gaspari. Kora subscribe, like, share ndetse na comment ku biganiro byacu bya buri munsi tugenda tubagezaho kugira ngo urusheho kuryoherwa. Twinyarutse cyane, reka duhere ku mwanya wa mbere. Turahasanga urutoki rw'igikumwe, ari rwo rusobanura ko iyo umuntu arwambaye impeta aba atavugirwamo kandi yikunda. Ku mwanya wa kabiri turahasanga urutoki bita mukubitarukoko. Kwambaraho impeta bisobanura ubutware cyangwa se ukunda kwiyumvamo impano y'ubuyobozi. Tunyarukire ku mwanya wa gatatu, turahasanga urutoki bita musumba zose. Kwambaraho impeta bigaragaza ko ari uguhamya ko ufitiye sosiyete ubayemo icyizere cyangwa umuryango ubayemo icyizere. Twese cyane tunyarukire ku mwanya wa kane, turahasanga urutoki bita mukuru wa meme. Kwambaraho impeta ho bisobanura ko ufite uwo wahisemo ukamwegurira ubuzima bwawe bwose. Cyane cyane ibi ngibi bikorwa n'abashakanye cyangwa abihaye Imana. Ku mwanya wa gatanu turahasanga urutoki rw'agahera. Kuba wambayeho impeta bisobanuye ko ufite undi ukugaragiye mu buzima bwawe cyangwa se n'imibanire yawe n'abandi. Naho kwambara impeta ku ntoki zose, ibi bivugwa ko abandi bakubona uko utari cyangwa se bakakubona uko ugaragara kandi atari kuri. Kora subscribe, like, share ndetse na comment ku biganiro byacu tubagezaho. Komeza kuryoherwa. Hasta la vista.